Kristo Yesu akuzwe. Mugire Roho Mutagatifu. Nkuko bamaze kubibabwira, tugiye gufatanya kuzirikana isengesho ry'ubutayu, uburyo tugomba kuribamo n'uburyo turibamo ndetse n'akamaro ritumariye. Mwabyumvise bamaze kubibabwira, inyigisho y'umunsi iravuga ngo isengesho ry'ubutayu mu nzira yo kubohoka. Isengesho ry'ubutayu mu nzira yo kubohoka. Ni ukuvuga ko isengesho ry'ubutayu dukora cyane cyane uyu munsi rifite inzira rigomba kunyuramo kandi rikajyana intego yaryo. Intego y'ubutayu bw'uyu munsi kuwa gatanu dukora buri gihe mu rugo rw'aba mutagatifu ni iyo kubohoka. Kubohoka ku bintu byinshi binyuranye. Aha rero twatangira tukibaza ngo ubutayu ni iki? Aha twatangira tukibaza ngo ubutayu ni iki? Ikibazo cya kabiri tukibaza ngo mbese tuboshywe ni iki? Ubwo butayu uje gukora ni iki? Mu nzira yo kubohoka ese tuboshywe ni iki? Ubusanzwe ubutayu burimo ibyiciro bitatu cyangwa se amoko atatu. Ubutayu buri gutatu. Hari ubutayu busanzwe tubona bwo ku isi hano, hakaba ubutayu bw'ubuzima, hakabaho n'isengesho ry'ubutayu. Iyo uhagurutse mu rugo uzivuga ngo ngiye mu isengesho ry'ubutayu. Ariko kandi mu buzima bwacu akenshi nabwo burangwa n'ubutayu. Ubutayu busanzwe rero, ubusanzwe ahantu h'ubutayu ni ahantu hataba ibimera, ahantu h'agasi, ahantu hataba amazi, ahantu harangwa n'umukungugu gusa, ahantu hataba ubuzima namba. Ubwo ni ubutayu busanzwe, ahantu ushobora kujya ugashaka icyitwa ikimera cyose ukakibura. Washaka amazi yo kunywa ukayabura, hakarangwa rero n'umukungugu gusa. Yenda muri twe niba hari ababashije kugera mu butayu, abagiye Darfur yenda barabizi, ahantu harangwa n'umukungugu wa buri gihe, ivumbi rihera rutumuka. Ubwo ni ubutayu busanzwe. Mu buzima bwacu naho haba ubutayu. Hari abantu babaho mu buzima bameze nk'ubwo butayu, nta kintu ugira namba, nta buzima wifitemo, nta bwinyagamburiro, ugahora buri gihe uri mu marira ubuzima bwawe bwose. Icyo gihe nabwo uri mu buzima bw'ubutayu. Akenshi buri muntu ubwo buzima abubamo. Nta muntu n'umwe uhora atengamaye. Hari igihe kijyana ubwo waba wishimye ugaca mu ubwo buzima bw'ubutayu, cya gihe ugera ibibazo bikakurenga ukagira ngo ntuzabivamo, cya gihe ugera wareba munsi y'urugo ukahabura, cya gihe ugera ukibasirwa n'abanzi, cya gihe ugera ukibasirwa n'uburwayi butandukanye. Icyo gihe nabwo uri mu buzima bumeze nk'ubw'ubutayu. Ubwo butayu rero nibwo butayu bw'ubuzima. Ubwo butayu bw'ubuzima nibwo Abayisraheli babayemo. Abayisraheli Imana ibavana mu Misiri yashatse kubacisha muri ubwo butayu, ari bwo butayu natwe bw'ubuzima, kugira ngo izabageze ku buzima nyabuzima mu gihugu cy'isezerano. Natwe kuri iyi si rero ubuzima tubamo ubwabwo ni ubutayu. Imana niko yabishatse. Iyo ishaka yari gufata Abayisraheli ikabacisha mu zindi nzira, kuko imana zari zihari. Yagomba kubanyuza ahantu hari amazi, ahantu bazajya bagenda basoroma imbuto, ahantu batazagira ikibazo na kimwe, ahantu batazahura n'intambara. Muzi intambara bagiye barwana kugira ngo bazagere mu gihugu Imana yari yabasezeranije. Bagiye barwana intambara nyinshi zitandukanye ariko bakazitsinda. Bagiye bijujuta mu nzira, bakabura ibyo kurya bakijujuta, bakabura amazi yo kunywa bakijujuta, bagahura n'inyamaswa z'inkazi bakijujuta. Natwe ubwo ni ubuzima bwacu. Ibyo byose rero Imana yabikoze kugira ngo igaragaze ububasha bwayo mw'ubwo butayu, kugira ngo igaragaze ikuzo ryayo mw'ubwo butayu, yerekane ko ari Imana. Iyo ibishaka rero
iba yarabikoze uko nyine ibishaka ariko nuko yabishatse ubuzima rero natwe tubamo kenshi burangwa n'ubutayu urwo rugendo imana idukoresha mu butayu ni ukugira ngo natwe tubone ikuzo ryayo kuko kenshi uzasanga hahandi ugera uri mu butayu bukabije niho imana ubona ububasha bwayo hahandi indwara kujujubya ukibaza niba uri bugeze nimugoroba mu buribwe bukomeye niho ubona ububasha bw'imana bari batubwira bati mutange ubuhamya urumva afite ubuhamya atanga ubuhamya kucyo ingabire y'imana yamumariye mu isengesho ry'ubutayu naho ngaho imana yashatse kwigaragariza ni muri ubwo butayu bw'ubuzima handi ubuzima butunanira handi ubuzima butugora akenshi iyo umuntu byamuyobeye ari mu ubwo butayu bw'ubuzima nibwo yibuka imana kandi ni nabwo abona imbaraga z'imana abayisiraheli bari mu butayu bahuraga n'intambara bagatangira kwijujuta imana natwe mu buzima bwacu akenshi niho muri ubwo butayu bw'ubuzima twijujutira imana tukibaza niba imana ibaho ndetse rimwe na rimwe nkuko nabo babigenzaga bibazaga niba imana ibaho bagatangira gushaka izindi mana bibarije mu buzima butayu babaza babwira Aroni ngo nababarize ikimasa agakoranyaza ayivanye mu myambaro bambaraga mu maherena no mu mikufi itandukanye akayishongesha akabakuramo ikimasa bagatangira bakagisenga natwe mu buzima bwacu iyo byatuyobeye niho twibagirwa ko imana ihari tugatangira kwishakira izindi mana tugatangira kujya mu bapfumu tugatangira kujya kunywa imiti itari yo tugatangira ndetse kuva ku mana tugatangira kuva mu isengesho nkuko abayisiraheli nabo babigenzaga ariko aho ngaho niho imana yongera ikatwigaragariza abayisiraheli bari mu butayu babuze amazi yo kunywa batangira kwijujutira musa ndetse bijujutira n'imana ariko imana irabumva ibaha amazi yo kunywa tubisanga muri bibiliya mwibuka misiri umutwe wa 15 umurongo wa 23 kugera ku wa 25 imana ibaha amazi y'imara mwibuka misiri umutwe wa 17 umutwe wa mbere umurongo wa 7 naho tubona imana yongera kubaha amazi y'imareba yavura mu rutare urutare rukabagenda imbere kugeza igihe bagereye mu gihugu yari yabasezeranije iryo kandi natwe niryo sezerano ryacu ayo mazi yavutse mu rutare yashushanyaga Yezu ubavuga ngo abarushye n'abaremerewe munsange nzabaruhura nzabaha amazi yo kunywa ayo mazi natwe niyo tubona mu ubwo butayu tubamo bw'ubuzima bwacu tukongera kuyanywa tugakomeza urugendo isoko yavutse mu mutima wa Yezu igihe turi mu bigeragezo mu bishuko bitandukanye imana yongera kutwigaragariza nkuko yabigize mu isezerano yari yasezeranye na Musa na Aburahamu ko idashobora gutana umuryango wayo nubwo twebwe tuyihunga tukayicikaho ariko mu ubwo butayu bw'ubuzima nibwo twongera kubona imbaraga zayo tukongera kubona amazi yo kunywa tukongera kubona manu tukongera tukarya tugahaga ndetse tukarya n'inyama ibyo rero byari bimwe mu bugize ubutayu twarimo turebera hamwe ngo ubutayu ni iki ngo ubwo ubutayu rero mu moko atatu yabwa atandukanye iyo bavuze ngo isengesho ry'ubutayu mu nzira yo kubohoka turongera tukibaza ngo tuboshywe ni iki tumaze kubona ubutayu uko ari butatu tugiye rero kurebera hamwe ubutayu mu nzira yo kubohoka ese noneho tuboshywe ni iki abayisiraheli iyo nzira y'ubutayu bayiciyemo bari baboshywe n'abanyamisiri bahungaga abanyamisiri bari bababoshye babakandamiza babakoresha imirimo y'uburetwa batabona ubwigenge abo ni abayisiraheli twebwe turi mu ubwo butayu bw'ubuzima bwacu buri wese ku giti cye ariko natwe turaboshywe ariyo mpamvu dushaka kubohoka muri inzira y'ubutayu twajemo ese twebwe tuboshywe ni iki ntabwo ushaka kubohoka utazi ikikuboshye Kristo Yesu akuzwe mbere yo kugira ngo ubohoke ni uko ubanza kumenya ikikuboshye
mbere yo kurwana n'umwanzi nuko wanze ukamenya umwanzi murwano wari we kugira ngo umenye n'intwaro umurwanisha ntabwo ushobora kubohoka rero utazi ikikuboshye abayisraeli niyo bari baboshywe n'abanyamisiri babumbisha amatafari babakoresha imirimo yose y'agahato abo bari abayisraeli baca mu nzira yabo y'ubutayu kugeza igihe bagereye mu gihugu imana yari yabasezeranije barwana intambara zabo ariko twebwe ubu ngubu kuri iyi si wowe uri hano uboshywe n'iki kugira ngo tubashe gukora iyo nzira yo kubohoka tugiye kurebera hamwe ibintu byinshi bitandukanye hanyuma buri wese akure mu icye amenye ikimuboshye kugira ngo amenye ahaza kwerekeza isengesho rye ubusanzwe buri muntu buri mukristo cyangwa buri muntu nubwo waba utari umukristo ahanganye n'abanzi batatu abo banzi batatu ni nabo batuboshye ni bo badukandamiza ni bo badukoresha imirimo y'uburetwa ni bo batubuza ubwigenge abo banzi batatu rero nta bandi uwa mbere ni umubiri kristo yeza akuzwe umwanzi wa mbere utuboshye duhanganye nawe muri ubwo rugendo rw'ubutayu ni umubiri umubiri twambaye baravuga ngo byari udahatse umubiri wacu uradukandamiza umubiri wacu duteza irari riva ku cyaha umubiri wacu uduteza ubwibone ugashaka kuwusiga ngo uwunogereze umubiri wacu ushaka ko tuwugira uko tutari ugashaka gusa uko imana itakuremye ugashaka kwisiga ngo ube umuzungu kandi uri umwirabura uwo ni umubiri ariko byarangira ntunishime ukakubyarira udahatse kuko isaha yose ukubyarira udahatse nyine niko uwo mugani bawuca uwo rero ni umwanzi wa mbere ubangamiye umuntu mu bugendo tubamo bw'ubuzima umwanzi wa kabiri duhanganye nawe udukandamije udukoresha iyo mirimo y'uburetwa tukaryama ntidusinzire ni isi dutuyeho umubiri uzana ibyawo isi nayo ikazana ibyayo ikatwandagaza isi igahinduka kristo yeza akuzwe bajya bavuga bacira umugani ku muntu ngo umuntu ahinduka nk'ikirere ikirere ugira gutya nk'uyu izuba rirava ariko wajya kubona ukabona haguye amahindu ugahinga ugira ngo uzeze ugashyiramo ibishinga ukagoka ariko ikirere kikabyanga isi ikabyanga hakaza amapfa agatera ibyo wahinze byose bikayoka inzara ikakwica kandi warakoze inzara ikaguteza ubujura inzara ikongera ikagutera guhangayika wamara guhangayika wa mubiri nawo uhanganye nawo yanda ikongera ikagusaba ukajya kwiba ngaba banzi duhanganye nabo umwanzi wa gatatu ni sekibi sekibi niwe mwanzi uhatse abo banzi basigaye uko ari babiri ndetse rimwe na rimwe akabifashisha sekibi ashobora kwifashisha umubiri wawe akagutera sekibi kandi ashobora kwifashisha isi akagutera abo banzi uko ari batatu rero nibo batuma tubayeho uko tubayeho gutya nibo batuma tubayeho mu buzima budusharira busharira ubuzima butishimye ubuzima bw'amarira ubuzima bw'amaganya ubuzima bwo kwijujutira imana atangira kukinyagasana indiho gutya kuki ntabayeho gutya kuki ari igihe ibyago bigwirira kuki impinga ntibyere iyo ni yasi kuki jyewe navutse ndi mugufi uwo ni wa mubiri ugutera kwijujuta kuki ari jyewe ugira ibyago abo banzi uko ari batatu bakubiyemo ubuzima bwacu bwose ibyo byose rero iyo biteranye bituruka ku abo banzi uko ari batatu umubiri isi na sekibi bitubyarira bya bindi bituboshye aribyo tugiye kurebera hamwe aribyo urwango rushobora guturuka ku mubiri rushobora guturuka ku isi rushobora guturuka ndetse no kuri sekibi umubiri ubwawo ushobora kugutera urwango
bitewe n'uko wavutse bitewe n'isura yawe abantu bakakwanga kubera ukusa kandi nyamara utariremye abantu bamara kukwanga nawe ugatangira ukanga ukabura utangiye uboshywe n'urwango Kristo yeza kuzwe ugasanga urwango rwarakuboshye bitewe n'umubiri cyangwa bitewe n'isi cyangwa bitewe na sekibi ubwayo ushobora no kugira isura nziza pe ariko ugasanga waboshywe n'urwango bitewe na sekibi ubukene kubera nyine babanze twavuze haruguru ubukene ushobora guterwa n'umubiri kubera kutabasha gukora yenda waramugaye ubumuga bwawe bukagutera ubukene kubera ko kubera ubwibone amafaranga yawe ukayatagaguza mu maraha mu mavuta ahenze mu gusohokera ahantu hahenze mu gushaka ibihenze ibyo bikagutera ubukene isi nayo ishobora gutera ubukene kubera ko ahenze ntibyere byawe ntitwavugaga isi ihinduka nk'ikirere nyine izuba rigacana amapfa agatera ibyo bikaguteza ubukene ingoyi za sekibi sekibi nawe ashobora kukwibasira akaguteza ubwo bukene nk'uko ashobora guteza ibindi byose turi bubone sekibi nawe ashobora kuza akabiguteza atari umubiri atari n'isi ahubwo ari sekibi wenyine iraha ryatwigaruriye indwara z'uruhererekane ubushomeri imiruho n'ibindi bizazane byose ibyo byose ni uburetwa turiho ni uburetwa ndetse bumeze nka bwa bundi bw'abayisraheli bari bariho mu misiri kuko ibyo bintu byose turondoye biradukandamiza bikatugira uko tutagombye kuba bikatubuza ubwigenge bw'abana b'imana bikatubuza ubwisanzure ndetse bigatuma twijujutira imana nk'uko tubona mu rugendo rw'abayisraheli bakoze imyaka 40 mu butayu imana yashatse kubakoresha urwo rugendo kugira ngo ibibatungiremo imana ibatungire mu bwo butayu Kristo yeza kuzwe ubuzima natwe tubamo bw'ubutayu burangwa n'ibyo bintu byose ndetse n'ibindi wakongeraho ntabwo imana ishaka kudukura mu bwo butayu hari igihe wibwira yuko nusenga niwiyiriza niwigomwa imana iri bugukure mu butayu urimo ntabwo ari byo ntabwo imana yigeze ikura abayisraheli mu butayu ahubwo yabubatungiyemo Kristo yeza kuzwe ese wemera ko imana ishobora gutungira mu butayu urimo ntabwo imana izagukura mu buzima urimo ngo igushyire mu bundi ahubwo irashaka kubana nawe mu buzima urimo imana ishaka kubana nawe mu bukene bwawe imana ishaka kubana nawe mu bukire bwawe imana ishaka kubana nawe mu burwayi bwawe imana irashaka kubana nawe ikagutungira aho ngaho uri kugira ngo ubone ko ari imana kuko iramutse igukuyeyo igukuye mu bwo butayu wagera ukarengwa ntiwibuke ko imana ibaho wakumva wihagije uramutse ubaho uhinze bikera ukadamarara ntabwo wamenya ko inzara ibaho hari umuhanzi uririmba indirimbo ngo sinari nzi ko umweru ubaho ngo iyo ntaza kubona umukara ngo ntabwo nari kumenya ko umweru ubaho akenshi tumenya ko imana ibaho kubera ko hari icyo yadukoreye akenshi tujya imbere y'imana dushaka ibitangaza akenshi twirwa hano mu butayu dutegereje kumva ngo kanaka imana imukoreye iki dushaka ibitangaza ku mana nyamara ubuzima tubamo bwabwo burimo ibitangaza by'imana kuko turiho mu butayu Kristo yeza kuzwe turiho mu butayu ariko amaso yacu hari igihe atabibona turiho mu butayu bwa bundi bw'ubukene cyangwa se bw'ubukire ariko hari byinshi dukeneye ndibwira nta muntu n'umwe udashaka kwirebamo ubwe ngo yinjiremo abone ubutayu arimo ari nayo mpamvu nshaka ko uyu munsi twinjira mu ubwo butayu tukinjira mu iryo sengesho koko
ariko tubanje kureba ngo ese ubutayu ndimo nubuhe, ese icyo ndimo gusaba Imana ni iki? Abayisiraheli mu butayu bageraga inyota yabica bagasaba amazi yo kunywa kuko ariyo babaga bakeneye. Imana yamara kubaha amazi ejo inzara ikabica bagasaba icyo kurya kuko ari cyo bakeneye. Ese wowe icyo ukeneye urakizi mu butayu urimo? Kristo yaza kuzwe. Uwo ni umwitozo wa buri munsi wa buri munsi mu buzima bwacu, cyangwa se w'uyu munsi nshaka ko tuza kubamo. Buri wese abe yikontora amenye ngo ese ubutayu naje mu uyu munsi nkeneye iki? Icyo ukeneye ntabwo ari cyo giye nkeneye. Ese urashaka amazi yo kunywa? Ese uboshywe n'iki? Biragaruka muri bya bintu navugaga mbere bituboshye. Ubutayu mu nzira yo kubohoka, banza umenye ikikuboshye. Ese n'amazi yo kunywa? Ese n'urwango rwakubase? Ese n'ubukene? Ese n'ingoyi za Sekibi? Ese n'iraha? Muvandimwe uri hano menye ikikuboshye, menye umwanzi murwana nawe. Ese narwana n'umubiri wanjye? Hari igihe tugira ibitero tukumva ko ari ibya Sekibi, buri gihe ukaba ngo ni Sekibi yanteye, Sekibi yanteye, ariko ntabwo ari byo. Menya umwanzi ugutera muri aba banzi uko ari batatu kugira ngo ubashe kurwana nawe, ubashe guhangana n'umwanzi, nuko uba umuzi ndetse ukamenya n'icyo yaguteye. Ese koko uraterwa na Sekibi? Ese koko uraterwa n'umubiri wawe, cyangwa se uraterwa n'isi? Kristo yaza kuzwe. Uzahinga n'ibyanga kwera kubera izuba, utumurima wanjye barawuroze. Ntabwo ari Sekibi yabujije ibintu kwera, usibye ko nayo ishobora kubikora, ariko banza mu bwenge Imana yaguhaye ushishoze, umenye ngo umwanzi untera ninde? Ni Sekibi? Ni umubiri? Cyangwa ni isi ubwayo? Umwana wazarwara napfa ngo baramuroze, nyamara indwara ishobora guterwa n'isi ubwayo bitewe n'ibiza by'isi, cyangwa se n'umubiri ubwawo wa wundi ubyara udahatse. Ntabwo ibyo tubona nabyo rero mu butayu mu buri gihe ntabwo biterwa na Sekibi. Tujye tubitandukanya, niko Imana yabishatse. N'umubiri ubwawo nyine ushobora kuguhinduka nk'uko babivuga mu mugani. Imana yo mu butayu iradutunga, ikaduha amazi yo kunywa, ikaduha icyo dukeneye cyose, ariko ikakidusangisha mu butayu. Muzarebana mu bitabo bitandukanye, si n'ubutayu gusa, no mu bibazo bindi bishobora kutugwirira. Muzabona abasore batatu mu itanura ntabwo Imana yigeze ibavanamo, mishakisha Daraki na Bodinego. Ntabwo Imana yigeze ijya kubakuramo kubera ko bayisenze cyane, ahubwo yohereje umumarayika wayo abarindira mu iryo tanura, kandi bagira icyo baba kandi basingiza Imana. Daniyeli mu rwobo rw'intare, ntabwo Imana yigeze ijya kumukuramo, ahubwo yabumbye urwasaya rw'intare ntizamurya, nyamara yari ifite ububasha bwo kumukura mu rugo rwobo ntanarugeremo. Abasore yari ifite ububasha bwo kutagera mu itanura, ariko ntabwo ariko yabishatse. Yashatse ko bajyamo kugira ngo yigaragaze ububasha bwayo. Nawe rero ubutayu urimo bwemerera Imana, wikwijujuta, emera Imana iragusanga mu rugo butayu igutungiremo. Kristo yaza kuzwe. Mu buzima bwawe niwinjiramo, urasanga igihe wigeze kugeramo nawe ubwawe ntumenye uburyo ukivuyemo. Gusa muri kamere muntu, iyo tugeze mu buzima bwiza turibagirwa, turibagirwa, ukibagirwa icyakwirukankanaga. Ntiwongere ngo urebe inyuma wibuke ibirometero wagiye uhunga, cyangwa wirukanka wahabye, ukongera ukisubira nyine mu buzima wari urimo. Nyamara nawe mu buzima ku myaka wari ufite yose, urasanga Imana yagukuye mu butayu, waba ubizi cyangwa utabizi. Aka ni akanya ko kubizirikana, ukongera ukareba mu buzima bwawe ubutayu wanyuzemo, Imana ikabugukuramo. Ese ni ubuhe? Kuko Imana ikeneye ko ubyibuka. Uzasanga mu buzima bwawe hari igihe nyine wavuze ngo ese ndabaho, yenda ni inzara, ushonje,
abana baburaye utazi naho uri kuri cyo kurya nyamara Imana icisha mu nzira zayo urarya ku mugana w'andirimbo ngo buracya burongera buracya none umeze gutya ariko ntubyibuka ndetse rimwe na rimwe urumva ari wowe urumva rero wahagurutse ukajya gushakisha nkuko tujya tubivuga washakisha se wamenya ushakisha hehe Kristo yeza kuzwe urasanga warigeze kugera ha handi abantu bose bakakuvaho bene wanyu mu miryango bakomeye wiringiye ububasha bwabo bukagarukira aho ngaho wageze ukavuga ngo mpebe y'urwaje ukemera nyine kuko nta kundi uri bubigenze ariko wageraho igisaho ukaba wicaye hano nawe ntuzi uko byagenze wagiye kubona ubona birarangiye wagiye kubona ubona urafunguwe bari bagukatiye imyaka utazi ubu wicaye hano wagiye kubona ubona uriho nyine wicaye hano bari bakujugunye mu rwobo rw'itanura rya kumuriro ubwo ni ubutayu nyamara Imana yashatse ko ugenda ukagera aho ngaho yashatse ko ujya mu rugo rwobo yashatse ko bagutema kugira basiga bazi ko wapfuye ariko Imana yagira ngo yerekane ububasha bwayo ubu ngubu uriho yashatse kujya muri gereza yenda urengana yari ifite ububasha bwo kukurenganura ku kanya ntugereyo ariko Imana yashatse kukwereka ubwo butayu urwo rugendo rero tugomba gukora mu buzima bwacu nibwo butayu bw'ubuzima ibyo bintu bishaka kutuboha rero bishaka kutubohera mu bwo butayu birimo urwo rwango birimo ubwo bukene akenshi dusingizaho gusingiza Imana kugira ngo idukure aho ngaho ubwo bubabare ukomeze ukaba ari bwurangamira aho kugira ngo urangamire Imana izo nizo ngoyi zituboshye zidukandamiza Kristo yeza kuzwe ushobora kuba mu butayu ukabamo wishimye ukabamo ufite Imana kandi Imana ikagutabara kandi ukagira ibyishimo urugero nyine ni Daniyeli mu rugo rwabo rw'intare umwami yasubiye ngo asanga Daniyeli ari yicariye kandi arasingiza Imana ushobora kuba mu bukene akenshi nibwo buturushya ariko ubwo bukene ukabamo kurusha umuntu ukize utunze bya mirenge ku ntenyo Kristo yeza kuzwe ntabwo tujya tubibonara ntabwo abanezerewe ari abatunzi ntabwo abanezerewe ari abafite ibyo udafite ntabwo abanezerewe ari abafite wa mubiri twavugaga dusiga tukawunogereza bitukuje bikabahira ntabwo aribo banezerewe ahubwo abanezerewe ni ababana mu butayu n'Imana umuntu unezerewe n'ubana mu butayu n'Imana ushobora gusanga umuntu arwaye yaraheranwe n'indwara arwaye imyaka 10 cyangwa 20 ariko ugasanga yakiriye uburwayi bwe wowe wamureba uri muzima nta n'indwara uganya ugatangira kumuganyira ahubwo wowe Kristo yeza kuzwe ari abantu bajyaga basetsa ugasanga umuntu ari muri gereza amazemo imyaka 10 ariko ukajya kumubwira ibyo yasize imuhira byakunaniye urimo uramubwira ngo abana barwaye abandi babuze minerivare indwara bimeze gutya na gutya ya nka yacu yarapfuye kandi umuntu ari muri gereza ntabasha gusohoka ibyo ni bikwereka yuko mu buzima abishimye n'aba bana n'Imana nyamara ashobora kuba aho ngaho afite umutima utuje nta n'ikibazo afite yarakiriye ubwo buzima arimo ariko wowe ufite ibibazo byarakurenze abishimye rero n'abana n'Imana mu bwo butayu bakiyakira kubana n'Imana mu butayu ni ukwiyakira kandi ugatura ibibazo bya Imana kandi ukemera ko yahaye n'abayisiraheli amazi yo kunywa yabahaye icyo kurya kandi ibyo yakoze cyane n'ubu ngubu irabikora Kristo yeza kuzwe isengesho ryo kubohoka mu nzira y'ubutayu rigira icyo ridusaba ridusaba ibintu bibiri mu iyo nzira kugira ngo iryo sengesho turiture rigere ku Mana ridusaba ibintu bibiri ridusaba kwigomwa ndetse rikadusaba no gusiba no kwigomwa
uteze gusiba ni iki gusiba nkuko tugenda tubibona mu bakoze irisengesho kera ndetse tunarebeye kuri Yesu gusiba ni ugusiba ibyo kurya kurya no kunywa nguko gusiba ibi tukabikora tugira ngo tubabaze umubiri wacu wa mwanzi duhanganye nawe wa mbere kugira ngo dukore isengesho ribashe kutuhora nuko tubabaza abano banzi uko ari batatu iyo dukoze isengesho mu gusiba ndetse no kwigomwa tuba tubabaje babanzi duhanganye nabo uko ari batatu gusiba no gusiba nuko babaza umubiri kutarya no kutanywa iminsi washaka bitewe nuko wowe ubwawe wumva ubyiyumvamo bityo ukabaza wa mwanzi wawe iyo wabaje umwanzi nawe urabyumva nyine aratangira akaduhoka kandi icyo gihe Imana ikagusanga Yesu rero mu gusinda ababanzi uko ari batatu yabatsinze ku musaraba yababaje umubiri kandi arasenga kandi arigomwa ubundi yambaza Imana iyo wigomwe ugasiba ubundi ukambaza Imana isengesho ryawe Imana iraryakira kwigomwa bitandukanye no gusiba kwigomwa kwigomwa ni ukwibuza icyo ari cyo cyose cyagushimishaga ari cyo umubiri ugusaba ari iki si gusaba ndetse n'icyo se kibi rimwe na rimwe agutegeka gukora mu bushake bwawe rero ugafata umwanzuro ukavuga ngo uyu munsi ndigomwa mu ivanjili ya Luka umutwe wa kane umurongo wa kabiri tuhabona Yesu atwigisha uko tugomba gukora iryo sengesho ryo gusiba kurya ngo nuko Sekibi aramubwira ati niba uri umwana w'Imana tegeka iribuye rihinduka umugati Yesu aramusubiza ati haranditswe ngo umuntu ntatunga n'umugati gusa Kristo Yesu akuzwe akenshi Sekibi idutegera kunda akenshi Sekibi idutegera kunda itwereka yuko utabonye ibi ngibi utabaho nkuko yabibwiye Yesu ariko Yesu ngo yaramubwiye ngo umuntu ntatungwa n'umugati gusa hari ikindi gishaka kugutunga ariko umubiri wawe ukawubabaza ibisengesho ryo kwigomwa ryo gusiba kurya Yesu yari duhaye mu rugero kugira ngo natwe tumukurikize kwigomwa ibishimisha umubiri tubisanga nabyo mu ibaruwa ya mbere y'abakore n'umutwe wa karindwi umurongo wa gatanu kwigomwa ibishimisha umubiri ni ukureka rya rari ryose ndetse rimwe na rimwe mu bidushimisha ibidushimisha buri wese ashobora kubireba mu rwego rwe bitewe n'icyo akunda ushobora kwigomwa inzoga kubazikunda ushobora kwirigomwa imyidagaduro umupira ushobora kwigomwa gutembera ibyo byose bijyanye n'irari ry'umubiri wawe uko ubyumva ibyagushimishaga ukabyigomwa kugira ngo ushimishe nyagasani iri sengesho kandi ushobora kurikora umunsi umwe cyangwa ibiri cyangwa itatu ibyo bigakorwa wigomwa ibigeneye gushimisha umubiri aribyo byanyu twavugaga ndetse ugasiba no kurya ndetse no kunywa ukibabaza ibingibi ariko bishobora kutugusha mu gishuko gute hari abibwira yuko gusiba kurya ubwo wasibye kurya ubwo wigomwa ibyo byose bihagije kugira ngo Imana igukorere icyo wifuza Kristo Yesu akuzwe ntabwo kwigomwa gusiba kurya nushaka kuzamara icyumweru ntabwo aribyo bituma Imana ikora ugushaka kwayo ntabwo aribyo bituma Imana igukorera icyo uyisabye ibi byose bigomba kuba mu bwicishe bugufi Yesu abiduha mu rugero mu ivanjili ya Matayo umutwe wa gatandatu ngo murajye mwirinda kugira neza mu maso y'abantu kugira ngo babarebe
mwabamwibukije ingorano kwa so mwijuru igihe rutanye ufashanyo ntukavugisha ihembe imbere yawe nkuko indyarya zibigira mu masengero no mu mayira kugira ngo baratwe n'abantu ndababwira ukuri babashyikira ingorano yabo nawe nutanga imfashanyo ikiganza cyawe cy'ibumoso ntikikamenya icy'iburyo gikora bityo imfashanyo yawe izajye igirirwa mu ibanga maze se umenya ibyihishe azabikwiture Kristo Yesu akuzwe igihe wigomwe yaba imfashanyo wavuze uti uyu munsi ngiye mu isengero ry'ubutayu ibyo nari kurya ndabiha kanaka ngiriye Yesu wigenda uvuze ihembe imbere yawe higira umuntu ubimenya bimenyewe na Imana yawe bityo Imana yakira isengesho ryawe nuva mu rugo utanze itangazo yewe ngiye mu butayu uyu munsi ni mu butayu buri wa gatanu nzajya mu butayu ibyo ngibyo ntabwo bishimisha Imana wewe bimenye n'umutima wawe suri mu ijuru niwe umenya ibyiherereye akenshi usanga turimo dutanga amatangazo y'ibikorwa byacu icyo gihe muri ivanjiri atubwira ngo tuba twashyikiriye ingurano yacu Yesu arongera akaduha urundi rugero ku buryo bwo gusiba kurya urwo rugero yaduhaye ku buryo bwo gusiba muri ibyo ngibyo twigomwa higira umuntu ubimenya niba wigomwa ikintu higira umuntu ubimenya nibimenywe n'Imana yawe uburyo bwo gusiba kurya Yesu nabwo arabiduha mu rugero mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa gatandatu umurongo wa cumi na gatandatu igihe musiba kurya ntimukijime mu maso nk'uko indyarya zibigira zikabya agahanga kugira ngo babone ko zisiba ndababwira ukuri ziba zashyikira ingorano yazo wewe nusiba kurya ujye wisiga amavuta mu mutwe wiyuhagire mu maso kugira ngo utamenyeshe abantu ko usiba ahubwo bimenywe na so uraho atagaragara maze se umenya ibyihishe azabikwiture Kristo Yesu akuzwe nguko gusiba kurya wigenda wacu turondogora ngo nugera hariya mu rugo utangire wikande mu nda ngo nabwiriwe ahubwo mera nko ntihagira umuntu ubimenya iyo umanganye icishe bugufi nguko gusiba Imana yemera siba wewe n'umutima wawe ntabwo ari ari ngombwa ngo menye ko uhiriwe mu butayu utariye ahubwo nugenda erekana ko wariye ishakamo imbaraga niba n'akazi wagomba gukora ishakamo imbaraga ugakore Imana yonyine imenye ukwigomwa kwawe Imana yonyine ibari imenya ugusiba kwawe iri sengesho ryo gusiba ni sengesho ridusaba kubanza gutuza ukamenya icyo ugiye gusaba ukamenya n'icyo ugiye gukora muri za ntwaro twabonye ziturwanira muri iri sengesho ibyo byose bigakorwa mu bwiyoroshye no mu bwicishe bugufi bikamenywa n'Imana yawe suri mu ijuru ureba hiherereye akaba ari ubimenya wenyine ntabwo gusiba ari ugutanga amatangazo igihe batanze amatangazo uba wamaze kubona ingororano yawe urimo uragukira ubusa igihe ufashe umukene kugira ngo ugaragare neza mu maso y'abantu urimo uragukira ubusa icyo ntabwo ari igisibo ko ntabwo ari ukwigomwa higira umuntu ubimenya usibye suri mu ijuru ureba hiherereye ibikorwa byawe bigira ibyawe n'Imana yawe icishe bugufi abantu ntabwo ari ngombwa ngo bamenye aho uhura n'Imana mu isengesho bamenye ugusenga kwawe ntabwo bibareba ni wowe bireba n'Imana yawe kugira ngo kanaka amenye ngo wiriwe mu butayu wabwiriwe watanze mirongo y'ibishyimbo ntabwo ari ngombwa ukuboko kwawe kw'iburyo kwimenya iki ukwi mu munsi cyo kwakoze tubona abantu bakoresheje iri sengesho kenshi muri bibiliya tugiye kurebera hamwe abo bantu uko babyitwaragamo babigenzaga bate akenshi abayisraheli iyo babaga bari mu misiri bigometse bijujuta imana nk'uko natwe bijya bitubaho bararwanaga bagatsindwa ariko nyuma yo gutsindwa bakongera bakibuka ko hari Imana yabavanye mu misiri Kristo Yesu akuzwe natwe igihe dutsinzwe tujye tumenya kwemera tujye tumenya kugaruka witsindwa ngo uheranwe
ni kenshi ujujuta Imana ukirwanirira wagera ugatsindwa igihe watsinzwe bamera nk'Abayisraheli wo korama ahubwo ngira ubyuka ubuke ko wakosheje Abayisraheli yo babagaro bakosheje baguye mwubwo buyobe bwo gutsindwa bakijujuta Imana bongeraga kugarukira Imana bakambara ibigunira bakikuramo imyambaro yabo y'umurimbo bakisiga ivu bakigomwa kurya ngiki gisaba Abayisraheli bakoraga mu gitabo cya Estera umutwa wa kare umurongo wa 17 tubona isengesho rya Esteri atakambira Imana isengesho yarikoze yamaze kwiyiriza umwamikazi Estera yari mu cyunamo gikomeye nawe ahungira kuri Uhoraho amaze kwiyambura imyenda y'umurimbo yambara iy'akababaro no kwirabura aho kwisiga imibavu y'igiciro yiraba ivu n'umwanda ababaza bikomeye umubiri we maze ingingo yajyaga yishimira kugira nziza azitwikiriza imisatsi idashokoje atakambira Uhoraho Imana ya Isiraheli agira ati Mana yanjye mwami wacu nta wundi nkawe ntabara Kristo Yesu akuzwe iri ni isengesho ry'umwami kazi Esteri ngo yiyambuye imyenda y'umurimbo yambara imyenda y'akababaro ingingo zajyaga zimushimisha arazibabaza ababaza umubiri we kubabaza umubiri we bikomeyemo byandi twavugaga gusiba kurya kwigomwa ushaka kuvuga uyu munsi wabirengewe ndakubabaza ukirwa ugenza ibirenge ariko ubigiriye kwigomwa ushaka kuvuga uti najyaga ryama kuri matora nkaryama navuyaraye ariko uyu munsi kubera wowe nyagasani ngiye kuryama hasi umuntu ashaka kwibaza ku buzima bwe akabaza umubiri we uko abyumva ariko kabikora agambire guhesha Imana ikuzo atari ukugira ngo abandi babibone Esitera yiyambuye imyambaro ye ngo yisiga ivu kandi yari umwamikazi ariko ibyo byose yabikoze avanga no gutakambira Imana mu ivuguramategeko umutwa wa 9:9 tubona Musa azamutse umusozi agiye guhabwa andi mategeko ubwo yari yaramenye ibimanyu by'amabuye Imana yari yaramuhayeho amategeko nawe ngo yamaze amajoro 40 n'iminsi 40 atarya atanywa n'amazi kugira ngo abanze azabonane n'Imana mu gitabo cya Nehemiya umutwa wa mbere umurongo wa 4:11 ngo numva ayo magambo nicara hasi ndarira kandi mara iminsi myinshi mukababaro ngasiba kurya kandi ngasenga imbere y'Imana nyirijuru Kristo Yesu akuzwe nuko ako abantu bose tubonye muri Bibiliya kugira ngo bagire icyo babwira Imana habagaho kwigomwa gusiba kurya ndetse no kubabaza umubiri wabo bakambara ibigunira kwiyambura imyambaro kwiyambura icyagushimishaga kwiyambura ikuzo ryawe akenshi dushaka kugaragara neza mu maso y'abantu gusiba rero kwigomwa kwiyambura kwambara ibigunira ni ukwiyambura ikuzo wari ufite mu maso y'abantu ni uguca bugufi imbere y'Imana ni ukwiyambura umwambaro wakurengaga mu maso y'abantu bakubonaga bakaguha icyubahiro kandi bashobora kuba ngo dore kanaka kuki arimo kugenza ibirenge dore kanaka kuki yicishije bugufi gutya nguko kwiyambura umwenda wakurangaga ukambara ibigunira mu maso y'abantu ugashyira hejuru Imana Yesu aratugira inama rero y'uburyo tugomba gukora iryo sengesho nibyo twabonye mu ivanjiri ya Matayo umutwa wa 6 kubikora ariko twicishije bugufi nta muntu ubimenye tutarimo kubyereka amaso y'abantu ahubwo Data uri mu ijuru akaba ari we umenya ibyiherereye ari igihe wasibye kurya ari igihe wigomwe ibyo byose tugomba kubikora tugendeye ku ivanjiri ya Yesu igihe uhaye abakene wigenda ngo bigire indato rebera ku ivanjiri ya Yesu umenye uko tugomba gukora isengesho igihe waje mu butayu
ntabwo ari itangazo bikore wowe ubwawe ubikoreye imana iri sengesho rishobora kutubohora kuri bya bindi byose twavuze tugitangira rishobora kandi kuduherekeza mu byo tugiye gukora yeza ajya gutangira ubutumwa nibwo yakoze isengesho ry'ubutayu yagiye gushukwa na Sekibi arabanza arayitsinda kugira ngo atangire ubutumwa Sekibi itakimushuka igihe nawe ugiye mu muhamagaro wawe uwo ari wo wose mu butumwa Imana yagushyizemo muri ubuzima ubuzima bw'ubutayu turimo ku isi nawe ushobora gutangira ukabanza ugakora isengesho ry'ubutayu mbere yo gusaba icyo dukeneye cyose ushobora gukora isengesho ry'ubutayu mu ntangiriro za Kiliziya intumwa nazo zakoze isengesho kugira ngo zitangire ubutumwa nazo zariyirizaga tubona mu byakozwe n'intumwa umutwa wa 13 umurongo wa 2 isengesho ry'intumwa mu butayu Bikira Mariya ikibeho nawe yagarutse ku kintu ku isengesho ryo kwiyiriza ku itariki ya 6 Gashyantare 1982 no ku wa 21 Gicurasi 1983 Bikira Mariya yabwiye Natalia ati mu masengesho yanyu mujye mwibabaza mwihane mwigome Kristo yeza kuzwe ubu ni ubutumwa bwa Bikira Mariya ikibeho ntabwo ari cyane ejo bundi yagarutse ku isengesho ry'ubutayu mujye mwibabaza mu masengesho yanyu ibi ni umubyeyi Bikira Mariya yongeye kubidusubiramo abitwibutsa ko tugomba kwibabaza ku mubiri kwihana no kwihana ibyaha byacu bijyana n'irisengesho ntabwo uzajya mu butayu ngo ukore isengesho naho wakwiriza inshuro 1000 naho watanga imfashanyo ukagaruka ukambura uwo wereye mu ideni iyo mfashanyo yawe nta kintu imaze naho wakwiriza icyumweru ukagaruka ukariganya mugenzi wawe cyangwa ukajya kwiba ibitari ibyawe uko kwiriza kwawe ntacyo kumaze twihane ubu ni ubutumwa bwa Bikira Mariya mwigomwe ariko mwihane ibyaha byanyu naho wakwibabaza kurya ukarenganya umukene nta kintu bizakumarira wamara n'umwaka wose inzara yaguhotora ntabwo Imana izakumva mbere yo gukora isengesho rero nk'uko Bikira Mariya yabitubwira ni ngombwa kubanza kwihana kwiyiriza ubwabyo kubabaza umubiri ubwawo ntacyo byakumarira utabanje kwihana icyaha cyawe Abayisraheli nubwo bambaraga ibigunira batakambiraga Imana bibutsa amakosa bakoze kuko Nyagasani twaracumuye kuko Nyagasani twakwiteruyeho kuko Nyagasani twaragusuzuguye twabaje ibigirwamana kuko Nyagasani twakoze ibidakorwa mu maso yawe aya ni amasengesho Abayisraheli bakoraga nawe mbere yo kwiyiriza kujya mu butayu gutanga imfashanyo kwigomwa banza wisubiremo wowe ese ngiye mu butayu njyanye y'iki niba wavuye mu rugo uteje intonganya uraza mu butayu se kugira gute yeza tugenda ubanza wigorore na mugenzi wawe ngira igituro nkeneye ntabwo yeza akeneye kwicisha inzara kwawe ko ntacyo kwamumarira ituro akeneye ni ukwigomwa mbere ya byose iri sengesho rero kurikora kwa mbere nk'uko Bikira Mariya yabitubwira muri izi mpanuro ubwo yabonekeraga Natalia ati mujye mwibabaza mwihane kandi mwigomwe babaza umubiri wawe hanyuma wihane hanyuma wigomwe ibintu bitatu Bikira Mariya duha urugero kandi adusaba kugira ngo isengesho ryacu rigere ku Mana icya gatatu nasorezaho ni intego akenshi isengesho ryacu turikora ridafite intego Kristo yeza kuzwe ushaka ko wahagurutse mu rugo warabigize akamenyero ko kuwa gatanu ari isengesho ry'ubutayu ariko udafite intego ndetse rimwe na rimwe mw'ubwo butayu utazi n'umwanzuro uje kuharwana nawe ese umwanzuro uje kurwana nawe mu butayu uyu munsi uramuzi
uyu munsi umumenye. Ibibazo mfite ndabiterwa n'umubiri, ndabiterwa na Sekibi, ndabiterwa n'isi. Ese intego mfite uyu munsi kuri ubu butayu ni iyihe mpamvu igiye gutuma niyiriza uyu munsi? Ese ndabikora gute? Ese nje gusaba iki? Ese ubutayu ndimo ni ubuhe? Kugira intego no mu isengesho ni ngombwa mu buzima bwacu, kugira ngo umenye aho werekeza isengesho yawe ryawe. Uyu munsi iri sengesho ry'ubutayu ntajya urijinjiramo adafite intego. Hari n'igihe tujya imbere y'Imana utazi icyo ugiye gusaba, ugendera mu kigare. Imana ivuga iti igihe uje imbere y'Imana ntukagende imbokoboko. Ibyo Yesu yarabitubwiye. Ntukaze imbere y'Imana imbokoboko. Bivuga ngo niba uje imbere y'Imana haza ufite icyo uyizaniye. Icyo uyizaniye ni cyo ngicyo uje kuyisaba. Icyo uyizaniye ni ibyaha byawe. Ariko wigenda kubera ko abandi bari hano nawe urahari, ariko uri Imana imbere y'Imana ushaka kuba uhari imbokoboko. Ese uhazanye iki? Uharute? Urasaba iki? Hari n'igihe abandi bajya gusaba wowe ukabura icyo usaba kubera ko utakizi. Hari n'igihe usaba ikitari cyo. Yesu ati nimuzi icyo musaba, menya icyo usaba. Niba uje mu butayu menya impamvu yatumye wiyiriza. Ngiye kwiyiriza kubera ko kubera ubukene. Ngiye kwiyiriza kubera uburwayi. Ngiye kwiyiriza kubera urwango rwambase. Ngiye kwiyiriza kubera impamvu nyinshi zishobora kuba zikubushye. Iri sengesho ry'ubutayu buri wese amenye uko agomba kuribamo, amenye n'uko agomba kurikora, ndetse ushobora no kurikora mu rugo iwawe atari uyu munsi gusa. Ibi sengesho ryacu rituranga mu buzima bwacu: kwigomwa, kwibabaza no kwicuza, kwihana, kuko Bikira Mariya yabitubwiye. Kristo Yesu akuzwe.